Murakaza neza abakunzi ba 1K Hills Beauty bamuherereye hose. Abari mu gihugu Rwanda na hanze yacyo dukomeza kubashimira uburyo mukomeza kurikirana ibiganiro ndetse n'ama updates agiye atandukanye ahanga kuri 1K Hills Beauty. Nkuko bisanzwe rero uyu ni wa musore wanyu The Lion bagezaho ibiganiro ubagezaho ama updates atandukanye meza cyane hano kuri 1K Hills Beauty. Aho utarakora subscribe ndagusabye ndakwinginze uyikore ndetse nawe wayikoze ndagushimiye Imana iguhe umugisha. Uyu munsi rero turi ku cyumweru aho twakurikiranye ubukwe bw'umwe mu basitari bakomeye cyane abasitari bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda ngira ngo ni umukobwa wamenyekanye cyane mu mafilime y'uruhererekane rwa Papa Sava ndetse no muri Seburikoko ni umukobwa abantu bagiye bamenya cyane kuba ari wa mukobwa ngo umukobwa ufite amanyo ni wa mukobwa ngo ufite amanyo cyane cyane niho abantu bagiye bamenya uyu nta wundi rero uyu nta wundi ni umukobwa witwa Fofo rero akaba ari umukobwa wakomeje kugaragara muri filime y'uruhekane ya Papa Sava ari nayo mpamvu rero ubona yuko hari abantu benshi rero bo muri Papa Sava ngira ngo muri kugenda mureba muri video benshi cyane kabisa b'abasare ngira ngo mwabonye muri kubona Digi muri kubona Papa Sava mwenyewe muri kubona Mama Sava muri kubona benshi cyane ngira ngo muri kubona abasari bo muri Papa Sava ko bitabiriye ubu bukwe bwa Fofo. Aha ngaha rero turi ni muri dot so ngira ngo rero mukomeze mukurikirana ubu bukwe mu bukurikirane neza. Aha ngaha ni kuri gatanu ni kuri 1K Hills Beauty. Yes, ndetse dufite n'amakuru yuko Ndimbati muri ubu bukwe aza kugaragaramo. Icyamamare rero Ndimbati uherutse gufunga urwa ejo bundi ngira ngo mwabonye yuko n'abakinnyi bo muri filime ya Papa Sava ubwo twamwakiraga hariya muri hotel bari bitabiriye ari benshi bamumenye ngira ngo abo mwabonye baza kwakira Ndimbati bari muri Papa Sava naha mu bukwe barahari ndetse rero tukaba dufite n'amakuru neza yuko Ndimbati aza kwitabira ubu bukwe aza kugaragara muri ubu bukwe ngira ngo rero nicyo kirori cya mbere Ndimbati aza kuba yitabiriye nicyo kirori Ndimbati aza kuba agaragayemo cyambere kuva yagera hanze dukuyemo yenda birabyo kumwakira mu gihugu. Iki kirori nicyo cyambere Ndimbati aza kuba yitabiriye ni mu bukwe rero bwa Fofo cyane mwamenye muri Papa Sava ngira ngo mukomeze mukurikirana indi mihango ikurikira ni gatanu kuri gatanu ni wa musore wanyu The Lion Crystal The Lion nkeneye ujya kuri Instagram yanjye kandi mukomeze gukora subscribe ni mu bukwe bwa Fofo mukomeze mukurikirane iyi mihango n'ibindi bikurikiraho tuzaza kubagezaho. Yarakoze muzukuru ruzunga akomeza dufashe kugira ngo abamaze kugera hano tuticwa n'irungu reka twongere duhane ikaze kubageze hano umuryango mugari kugira ngo n'amahirwe abahura ibirori bihuza abantu kandi ni byiza abatabonye uko baramukanya umuntu wegeranye muramutse umwifuriza amahoro n'amahirwe bamukanye mwifurizanye amahoro n'amahirwe mubwire uti ngo haye ikaze hari ababa badaherukana kubera iki cyorezo icyatumye abantu baburana ariko nta rwango rurimo ngira ngo nanjye mbahaye ikaze kandi umuryango mugari basangwa beza dusangiye isano kandi ikomeye ngira ngo nsabe abantu baba bari hanze bataragira mu byimbo b'abasangwa b'umuryango mugari banyemerere b'abakobwa beza n'aba basore babaha ikaze kugira ngo twitegure kwakira abashyitsi bacu. Nitwa Imenagitero Moses nigihe tugiye kubana kuri uyu munsi kugira ngo tuze gufatanya kwishima no gusangira ibyiza hanyuma rero mwaramukanyije ariko nanjye ntabwo nabonye uko mbaramutsa ubwo ndabaramukije amahoro n'amahirwe bibane namwe mwiyumvemo ikaze tugize amahirwe turi mu bihe byiza u Rwanda n'abakunda u Rwanda n'inshuti z'u Rwanda turimo kwishima kuko
itariki ya mbere kwakira igihumbi kimwe magana urwenda nibwo tugira bimwe mu bihe bikomeye byo gukunda igihugu. Turacyari bimwe muri ibyo bihe byiza. Ubu turi itariki ebyiri, umuntu muri kumwe n'umubwira uti ukomeze ugire uwo mutima wo gukunda igihugu. Si byo se? Iyo ukunda igihugu, ukunda abagituye, ugakunda umuryango wawe, nawe ukikunda kandi. Ndagira ngo rero ntimuze kwicwa n'irungu. Hano dufite ababa baratoranirijwe kutumara irungu, harimo umwuzukuru w'uruzungu. Ndagira ngo aze kubemerera ahindure imbyino, ashake imbyino iryoheye amatwi, buri muntu aha aryoherwe nabyo. Hanyuma uko umwanya urajya ugenda uza, turajya dukomeza kugenda duhana amakuru kandi tugirana ibihe byiza. Uyu munsi ubabere mwiza, tuwishimemo.